HC Ngabo, ese ni ukuri? Yego rwose, mu ibanga rikomeye, mu cyerekezo gikwiye, nzirikana hahise mparanira kuba uwo ndi we, none ateguye kuzaba we. Ubwo se ndinde? Ndi Ngabo umusonga umbuza gusinzira ni uguhora ku isonga, nsenga nsaba Imana ishobora byose byiza, shabukira kurwanya akarengane ntahohoteye, mparanira iterambere rikwiye nk'umuntu ubumuntu mu kugira ubuntu, nshakisha ibintu mbihuza n'umuco wacu udacika, uzira ico ucuye, ukaba udusaba guca bugufi, tukicara mu gacaca, tugacoca ibiducamo ibice, tudacumura, twinywera yera y'iwacu atweza ku mutima n'umubiri, tutayacubanganya agacubangane, ntitugacubangane muri ayo mahoro meza. Umundeba ninywera inkera, inkera ndarikesha bunkeraho, harakeye nk'umucyo ukesha mwabukiriye mukeye, nanjye nkereye imihigo mu guhiga kugira ngo njye muranyere kubataramira. Nduwo ndubabwira ngo nimuhorane Imana, murame mu bugingo, mu iterambere rirambye turambanamo tutarumbya. Murakarama, murakarama mwamfura mwe.